wigeze wibaza impamvu abavandimwe bawe bafite imyitwarire itandukanye niyawe kandi muhuje ababyeyi bombi nanone kandi wigeze wibaza impamvu abantu dutandukanye mu mico no mu myitwarire kandi twese twaremwe n'Imana imwe nyuma kumva iki kigeranyo ibyo bibazo wibajije urabibonera ibisubizo aho tugiye kuvuga impamvu zituma umuntu agira umwihariko mu miterere ye no myitwarire ye personality muri iki kiganiro turifashisha ubushashatsi bw'abahanga mu mitekerereze y'abantu nka Sigmund Freud na Eric Erikson iyi ni huye Talent TV nge nitwa bimenya imana innocent a success the winner mbayikaze mu kiganiro personality ni ijambo abahanga mu mitekerereze y'abantu bakoresheje basobanura umwihariko w'abantu iyo basobanura personality bavuga ko umwihariko w'umuntu ugenwa n'ibintu bibiri aribyo temperament na character Temperament ni uburyo umuntu agaragara umurebesheje amaso physical appearance ingero indeshyo umubyibuho isura n'ibindi Temperament akenshi ntabwo umuntu yayihindura Character ni imico cyangwa imyitwarire y'umuntu ingero kuvuga neza kugira umunabi kwitonda kugira amahane n'ibindi bitandukanye Character umuntu ashobora kuyihindura kuko ni ibintu umuntu yiga umuntu ashobora kuba yitonda mu gihe runaka mukazahura yarabaye undi Muri iki kiganiro turibanda ku bushakashatsi bwa Sigmund Freud ni ubushakashatsi bukuye mu cyo yise psychosexual development hano Sigmund Freud agaragaza uburyo umuntu atandukanye n'undi mu guhaza ibyifuzo bijyanye n'ibitsina agaragaza uburyo abana bagira ibice bitandukanye bafasha guhaza ibyifuzo byabo bijyanye n'ibitsina yabihaye inyito yitwa irregenius zone Nanone kandi agaragaza imbaraga zibasunikira kugira ibyifuzo byo guhaza ibitsina byabo libido Sigmund Freud yagiye agaragaza umwihariko wa buri mwana mu bihe bitandukanye stages reka tuzivugeho mureke dutangiranye na stage ya mbere yitwa all stage itangira kuva umwana avutse kugeza agize amezi 18 muri stage isoko y'ibyishimo ku mwana iva mu konka ibere akoresheje umunwa stage ya kabiri yitwa ano stage iva ku mezi 18 kugeza ku myaka 3 isoko y'ibyishimo iva mu gusohora umwanda unyuze mu kibuno umwana kandi yiga gukoresha ubwiherero ishute ya hafi ye ni mama we cyangwa se umukozi umwitaho caregiver stage ya gatatu yitwa falke stage iva ku myaka 3 kugeza ku myaka 6 isoko y'ibyishimo iva mu kwihagarika binyuze mu gitsina muri kino gihe nibwo umwana asobanukirwa irangamimerere ye ni ukuvuga nibwo amenya ko ari umuhungu cyangwa se ari umukobwa nyuma kumenya irangamimerere ye agira icyo twita complex zo kuronda ibitsina hari Oedipus complex na Electra complex Oedipus complex ni igihe abahungu bikundira ba nyina kurusha ba se ibi bishimangirwa n'umwami w'ababyiriki witwa Thebes bitewe n'urukundo umwami Thebes yakundaga nyina rwamutiye kwica se maze yirongorera nyina Electra complex ni igihe abakobwa bakunda base kurusha ba nyina tugeze kuri stage ya kane iva ku myaka 6 kugeza ku myaka 11 na 12 tugende ku bushashatsi bwa Sigmund Freud muri kino gihe umwana atangira kuba mukino itandukanye agamije kuruhuka umwana none kandi atangira kwiga kuba muryango mugari society reka tuvuge kuri stage ya nyuma cyangwa se genius stage iva ku myaka 12 kuzamuka muri kino gihe umwana bageze mu gihe cy'ubugimbi n'ubwangavu atangira kwiga guteganya ejo hazaza he no gupanga imishinga itandukanye ikindi atangira kugirana amakimbirane n'ababyeyi kubera gushaka kwigenga anga usanga mutoganyiriza gutaha yatinze gukora ibintu cyangwa se kwihishingana runaka ababyeyi batamuhaye mu nyemerere igice cya mbere gisore zangaha tuzakomeza indi gice ubwo tuzatuvuga ku bushakashatsi bwa Eric Erikson mucyo yise psychosocial development iyi ni huye Talent TV idaima kubagezaho amakuru meza ibiganiro ndetse n'ibindi bitandukanye nje wageza ikiganiro nitwa inosa bemeye ni success the winner mukomeze mukore subscribe share na comment kugira ngo mashe kubona izindi nkuru zitandukanye huye Talent TV ni ya mbere